modoka yanjye yatwawe n'abantu biyita ko bagiye gukodesha biza kurangira ari ukwibwa kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya naho biheshaga umutungo wabari abantu bakodesha imodoka bababwira ngo barayikodesheje bakayijyana bakajya kuyigurisha ku byangombwa bitari byo bayikodesha mu gihe cy'iminsi itanu bakaba bamuhaye avance ndetse bakamushukisha n'amafaranga yo kuvuga ati bufashe n'ibihumbi ijana ku byerekeranye na kamera ntugire impungenge ubwo umuntu bakaba muteye mu icyizere akavuga ati abantu nyamara bita no ku bibazo bya kamera banze ari abakiriya beza ubwo ngubwo ariko imodoka bayikodesha hari abandi already bamaze kubona abakiriya aho bagurisha imodoka bakunze ni izi za Rava4 harimo na Santa Fe ngo nizo modoka nyine zibona abakiriya bihuse hagati ya miliyoni 20 na 10 ikindi mvuga hari abantu bashobora kuba baribwe imodoka batazi ko banibwe nyuma y'aya makuru niwabona ubutumwa hanze begere urwego rw'ubugenzacyaha batanga ibirego mwiriwe mwakoze kwitabira ubutumire bwacu nyuma yuko hamaze iminsi hagaragara ibirego urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwakira ibirego bijyanye n'abantu bakodesha imodoka barangiza bakazigurisha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwatangiye operation rutangira ibikorwa byo gushakisha abo bantu hafatwa abasore 6 operasiyo ikaba igikomeje bariya bagabo ubona mumaze kugaragarizwa 6 nibo bafashwe muri iki gikorwa hakaba hari n'imodoka enye kugeza ubu ngubu zimaze gufatwa zibwe muri ubwo buryo ni imodoka z'abantu batandukanye bakaba barazisubijwe uko ari enye ni imodoka zakodeshwaga na bariya abantu bakagenda bakazigurisha n'abantu bashingiye ku byangombwa by'ibihimbano abafashwe rero ko ari 6 umwe yitwa Ngoga John akaba ari we master planner akaba ari umuyobozi wa wi groupe y'abantu kagatsiko agafatanya cyane n'uwitwa Mudatsikira Innocent ariko hanze aha ukoresha amazina y'amahimbano ku ndangamuntu y'impimbano yitwa Cyusa Brice akaba nawe yarafatanyije na Ngoga John mu gucura uyu mugambi wo kwiba imodoka baciye mu buryo bwo kuzikodesha hakabaho n'uwitwa Dushimimana Naclet uzwi ku izina rya Dani uyu Dani akora hariya mu mujyi wa Kigali akaba ari we wacuraga ibi byangombwa iziranga muntu mubona hano machine akaba niyo n'uwita niyo nagize jamie uyu we yagendaga akoresha imodoka amazina nawe y'amahimbano ibyo byose ni mu rwego rwo kugira ngo bahishe bahishire ku mugambi wabo Iradukunda Jean Marie Vianney uyu nawe akaba yaragiranaga amasezerano y'ubukode na nyir'imodoka ni ukuvuga ngo muri ya gahunda yabo hariho gukora amasezerano na nyir'ubukode gukodesha imodoka hakabaho n'ujya kuyigurisha mu rwego rwo kugira ngo basibanire ibimenyetso akaba na Nsabimana Patrick uyu nawe ishaka ngo abakiriya bagura izo modoka bakaba barafatiwe mu bice bitandukanye ndetse mu bice bitandukanye by'igihugu izi modoka nazo zikaba zarafatiwe mu bice bitandukanye by'igihugu mu turere twa Nyamagabe Kayonza na Gicumbi aba bafashwe bakaba bacumbikiwe kuri station ya RIB ya Nyamirambo ariho bafungiwe ndetse na Nyarugenge dosiye yabo ikaba
yakozwe yoherejwe mu bushinjacyaha. Aba bafashwe bakurikiranyweho ibyaha bitatu: gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa se kujyamo, kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, ndetse no guhimba, guhindura inyandiko cyangwa se gukoresha inyandiko mpimbano. Iyo bavuze rero nk'iki cyaha cyo gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa se kujyamo, iyo tubivuze mu buryo bw'amategeko, ni icyaha giteganywa n'ingingo ya 224 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, aho rivuga ngo umuntu wese ure mu mutwe ugamije kugira nabi abantu cyangwa se kugira nabi iby'abandi, ibintu byabo, hatitawe ku mubare waba wugize cyangwa se umutwe igihe uzamara. Rero mu buryo bw'itegeko urabona ko bari bashyizeho umutwe w'abagizi ba nabi. Kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, naho biheshaga umutungo w'abari abantu bakodesha imodoka, bababwira ngo barayikodesheje bakayijyana bakajya kuyigurisha ku byangombwa bitari byo. Bakoreshaga no guhimba ibyangombwa, akaba ari icyaha bakurikiranyweho. Aba bagabo rero uburyo babikoraga mu buryo wenda twavuga ko ari amayeri bakoresha, ariko mu by'ukuri nta nubwo ari amayeri ahambaye cyane. Ni amayeri aramutse abantu bagize amakenga babyirinda. Iri tsinda ryabanzaga rikagirana, hakaba ugirana amasezerano n'uwakodesheje, ugirana amasezerano na nyiri modoka, bakamubwira ukuntu iyo modoka yabo bayikeneye, bayikodesha mu gihe cy'iminsi itanu, bakaba bamuhaye avance, ndetse bakamushukisha n'amafaranga yo kuvuga ati gufashe n'ibihumbi ijana ku byerekeranye na kamera, ntugire impungenge. Ubwo umuntu bakaba muteye icyizere, akavuga ati abantu nyamara bita no ku bibazo bya kamera ngo nzara abakiriya beza. Ubwo ngubwo ariko imodoka bayikodesha, hari abandi already bamaze kubona abakiriya aho bagurisha, ndetse na ya modoka nayo ubwayo babanje, ya modoka na nyirayo babanje kuyishakaho amakuru ahagije bayafite, ku buryo bajya kugura n'umuntu bazi n'ubwoko bw'imodoka. Imodoka bakunze ni za Rava4, harimo na Santa Fe, ngo nizo modoka nyine zibona abakiriya bihuse hagati ya miliyoni 20 n'10. Bakazigurisha nyuma yuko umwe yafashe akazi ko gukorana amasezerano na nyiri modoka, undi nawe yashatse umukiriya, undi nawe araza yigurishe yayisiye. Urumva ko bakora nka team, hari uwaje afite ibyangombwa yahuje na carte jaune, akaba ari we nyiri modoka, hakaba wagiye gukora amasezerano, hakaba ari n'undi washatse umukiriya. Ibyo bikorwa mu gihe gitoya cyane. Ikindi bakora, baba bahimbye ibyangombwa nk'indangamuntu za carte jaune, amasezerano, byose biganisha kugira ngo ugura ababashe kumwizeza ko imodoka bagurisha ari iyabo. Hari naho cyane nk'aba bagurishaga bakoreshaga indangamuntu zitari zo. Izi mwabonye hano ni indangamuntu z'impimbano. Ikindi, abenshi mu bagura nabo bizezwaga ko bagiye kugura imodoka ifite igiciro cyiza idahenze, nawe rero akagwa muri wa mutego wo kuvuga ngo agiye kugura imodoka nziza kandi ku mafaranga makeya. Aho rero niho haba hakenewe ubushishozi mu bijyanye rero n'ukuntu bahimba amazina. Urugero nk'uwo mwabonye witwa Mudatsikira Innocent, ayo niyo mazina ye ababyeyi bamwise, ariko akoresha irangamuntu y'impimbano yiyita Cyusa Brice. Ni indangamuntu mu by'ukuri uramutse unashishoje ukayitegereza ubona ko ari impimbano, ari incurane, ariko kwa kudashishoza kw'abantu na kwa kundi baba bamwijeje ko afite imodoka kandi ariye, umuntu agatwarwa na kwa kuntu kw'igiciro gitoya. Uyu yagurishije imodoka iza gufatirwa Kayonza, hari aho yayigurishije yitwa
Cyusabris ahandi Cyusabris ni izina ry'irihimbano waravuga ngo ni izina ry'akazi ubundi amazina y'ababyeyi bamwise ni Mudatsikira Innocent haraho rero yagushije imodoka yitwa Mudatsikira Innocent naho yitwa Cyusabris mwababonye nabagabo bashikamye basa neza bo baravuga ati yo twambaye neza rwose umuntu yarebye abona ko afite imodoka ye buriya ntimugire ngo ni abantu binjije barize wumvise n'uburyo bazi indimi bavuga indimi neza cyane indimi zitandukanye z'amahanga kongera ku Kinyarwanda urumva rero abantu rero bagwa muri iyo mitego ngo aje avuga icyongereza ngo avuga igifaransa cyiza ngo arasa neza ngo yambaye neza ngo imodoka niye bakagwa mu mutego wo kutita kureba no kwitegereza ibyangombwa Nzeyimana Patrick niyo mazina ye nawe yagurishije imodoka igicumbi yiyise ndaribitse Isaac ubu hari abantu bazi ko yaguze imodoka n'uwitwa ndaribitse Isaac uwo ndaribitse Isaac ntabaho mu byukuri niba hari utwumva harazi ko yaguze imodoka n'umuntu witwa ndaribitse Isaac waguze n'umuntu utariho utabaho amazina ye yenyewe ni Nzeyimana Patrick kimwe n'umuntu waguze n'imodoka ya Cyusabris waguze n'umuntu utabaho amazina ye Camille amazina y'ababyeyi bamwise ni Mudatsikira Innocent aba bose rero mu bafashwe no muri zira modoka enye zasubijwe banyirazo bamwe bumvaga urwego rw'ubugenzacyaha bahamagaye ati imodoka yawe twayifashe yaribwe terekada tugiye narayikodesheje baje gutungurwa kuvuga ngo hariho ahantu hamwe ubu ngubu tuza kugira inama abantu bakajya bashishoza niyo nagize Damien yiyise Masengesho Jean Bosco amugurishiriza imodoka ku cyangombwa cy'igihimbano kugurisha imodoka y'umuntu yiyise amazina ye bayigurishiriza Nyamagabe aba bose rero aya nama yari bageragezaga gukoresha kugira ngo badafatwa ejo bakagurisha imodoka bise aya mazina ejo ni Cyusabris ejo ni Mudatsikira Innocent ubundi ni Nzeyimana Patrick ubundi ndaribitse Isaac ayo nama yari yose bagendaga bakoresha rero ibyaha bakurikiranyweho ni bya bitandukanye bifite ibihano bitandukanye nabyo icyaha gitoya gihanishwa igihano cy'imyaka ibiri ikinini gihanishwa igifungo cy'imyaka icumi ubwo ubucamanza nibwo buzagena igihano bazabaha bitewe n'ibyaha bazaba babahamije ubutumwa dutanga turatanga ubutumwa bwa mbere turabugenera abantu bakodesha imodoka abantu bakodesha imodoka turabagenera ubutumwa mu buryo bwa rusange twavuga ko bagomba kugira amakenga iyo tuvuga amakenga hano ni ugushishoza nta kindi tuba tuvuga gushishoza niko kugira amakenga nicyo dusaba abantu ntabwo umuntu uje akubwira imari ishyushye uje akubwira igiciro gitoya ujye wibaza ariko umuntu impuha mfitiye neze barasabwa kugira amakenga mbere yo guha umuntu imodoka yawe ngo ayitware banza umenye uyihaye umenye aho ataha ndetse uverifiye n'ibyangombwa kuko twabonye ko agera cyaka gukubita karanga muntu ufite uburenganzira bwo gufata yaranga muntu ukayitegereza kuko imodoka ni yawe ukayiha umuntu uzi ndetse ukamenya naho ataha kuko twabonye ko aba bantu babikora si ubwa mbere abantu bakodeshejwe imodoka abantu bagakodesha imodoka bakajya kuzikoresha ibyaha si ubwa mbere twicaye hano tubivuga muza abasore bigeze gufatwa bakoteshaga imodoka bakajya gusambanyizamo abakobwa bahuriye nabo ku kintu bita tinda ya app yitwa tinda murabyibuka abakodeshaga imodoka bakajya kuzibisha babasore bicaga imodoka
bakongera bakazikora bagakoresha imodoka bakajya kuzibiramo ibintu murabyibuka ibyo byose turasaba abantu bakodesha amamodoka yikanwa n'utwo dufaranga kudufaranga gushukisha kuko gukodesha imodoka umuntu akajya kuyikoresha ibyaha niwe wa mbere ukurikirana uriya muntu aramutsabuze byakugora cyane kuvuga ukuntu iyo modoka yafatiwe mu byaha ntahuhuriye nayo akodesha imodoka akajya kuyikoresha magendo akajya kuyitwaramo ibintu bitabaho rero bagira amakenga ugikodesha imodoka udashingiye ku mafaranga ngo yagushukishije ubanze umenye uyikodesha uwo ari we ikindi noneho rero abagura imodoka nka bariya abantu baguze imodoka izo enye hari n'izindi zigishakishwa ubu ngubu barahombye baguze n'umuntu utari kwirinda rero ibihombo nk'ibyo ngibyo amafaranga n'aya wowe ugiye kugura nta kintu cyo kugushyushya ngo imari itagucika ibintu ngo dutomboye imari ishyushye nibyo bibata mu gihombo nk'iki ngiki hari n'abandi bafata za modoka zikagenda zigashyirwa muri rambere ugasanga imodoka yawe bayishyize muri rambere kubera ko wa muntu yayitanze nka rambere ngo arashaka amafaranga ashingiye ku byangombwa nk'ibi ngibi umuntu akodesha imodoka akagenda akayikubita muri rambere bagafata amafaranga bakagenda ibyo nabyo ni ibintu abantu bagomba kwitondera ugomba kumenya amakuru y'imodoka yawe ya buri munsi kukubwira ngo iyi modoka ni imodoka nzima ni imodoka mbonye ese kwemera imodoka ngo ijye muri rambere utange amafaranga cyangwa se kwemera ngo waguze imodoka ibyo ni ibibazo cyane aba bantu bagwa mu gihombo kuvuga ngo niba ugiye kugura imodoka menya niba ugura na nyirayo kuko amafaranga ni ayawe ubanze unaverifiye muri Rwanda Revenue umenye uyigurisha niba ari nyirayo koko cya kabiri wowe nk'umukiriya amafaranga ni ayawe urihutishwa n'iki cyane ibi bintu byo kujya muri Rambere ugatanga imodoka bitera igihombo nk'iki ngiki mu by'ukuri turashimira abaturage cyane bagize uruhare muri ibi bintu mu gufata izi modoka turashima ubufatanye bwabo tugumye dufatanye mu kurwanya ibyaha ariko tunagaya cyane n'aba bantu mwabonye aba bagabo n'abagabo bubatse ubu imiryango yabo cyangwa se n'ababazi muri karitsiye bari butungurwe ariko bafatiwe muri ibi bikorwa byo kwiba imodoka turagaya cyane abantu iki gihugu gitanga amahirwe mu buryo bufatika ariko nta bintu byo kuvuga ngo ugiye mu bujura gitanga amahirwe yo kwihangira imirimo abihangira imirimo baganisha muri ibi bikorwa by'ubujura nta mahirwe bafite ubushobozi urwego rw'ubugenzacyaha burawufite ubushake ububasha ubufatanye n'abaturage abo bantu rero rwose bashatse babireka kuko ntawe byahiriye bazafatwa byanze bikunze n'abandi iperereza rirakomeje ikindi mvuga hari abantu bashobora kuba baribwe imodoka batazi ko banibwe nyuma y'aya makuru niwabona ubutumwa hanze begere urwego rw'ubugenzacyaha batanga ibirego cyangwa se bongere basubire inyuma barebe ko n'imodoka zabo zigihari murakoze twafata ibibazo umva dufatanye mu yes ikibazo
Urakoze cyane umusaruro wo umaze kugaragara kandi waragaragaye hari dushinge wenda dufashe n'ingero za vuba nk'abo duherutse kwerekana muri buri abujura bari abantu batekeraga imitwa abacuruzi ngira ngo twari turi muri iki cyumba nyuma yo kuberekana hari abantu twakiriye amakese menshi cyane y'abantu bibwe ariko bari barabuze ngo ninde wanyibye akimubona ahita avuga ati uriya niwe wanyibye bahita baza batanga ibirego wenda hari ikintu urakoze cyane kuba uzanye icyo kintu umusaruro uraboneka cyane mu bijyanye no kumenya amayeri mashyashya cyo kwirinda ibyaha icya kabiri nuko hari abantu mu rwego rwo gukumira birafasha mu rwego rwo gukumira kuko bazi neza ko iyo yibye bitarangira aho ngaho afatwa ikindi abaturage baratekana kumva ko n'igihugu abantu nk'aba ngaba biba bafatwa noneho n'ikindi kirushijeho abaturage cyane cyane nk'ibyaha bigenda biza ari bishyashya bamenya imikore yabo n'amayeri bakoresha bakirinda urugero mu minsi ishize ngira ngo mu cyumweru gishize twerekana bari abasore baza Rusizi na hehe Nyakarenzo bibisha babwira amayeri abantu kuri telefone akamwohereza akamubwira ati ndashaka kukwinjiza muri momo muri tigo yarangiza ayo ni amayeri abantu bagenda batahura ubu ngubu nyuma impact positive impact wambwiye hariho abantu bari kutwandikira batubwira ati mwarakoze bya bimesaje by'aba bantu byaragabanutse ukuvuga ngo positive impact irahari ikindi rero wenda navuga kubijyanye na no kuba bamwe ngo ihame ryo kuba umwe ngo riba ryabangamiwe nababwira ko ngira ngo hari ibyo urukiko rw'ikirenga hari umurongo rwatanze mwazabireba urukiko rw'ikirenga ngira ngo naza kukurebera umwanzuro niba nibuka neza ni urukiko rw'ikirenga mu kirego cyari cyatanzwe kiregwa ko hari ingingo zimwe zitubahirije amategeko ngira ngo icyo gihe umwanzuro w'urukiko rw'ikirenga rwavuze ko mu gihe nk'inzego zishinzwe iperereza urukiko rw'ikirenga rwatanze umurongo uburyo uko bimeze bavuze mu gihe inzego zishinzwe iperereza zikorana n'itangazamakuru mu rwego rwo kumenyekanisha rubanda iby'iperereza ibyavuye mu iperereza bigomba gukorwa mu buryo bwubahirije amategeko ariko ntaho bivuga ko ryahame riba ryabaye violated ngira ngo icyo ngicyo cyumvikane washaka nyine detaye yajya kureba imyanzuro y'urukiko rw'ikirenga detaye zirahari ni urubanza rwabayeho kandi ruri muri domaine public ngira ngo rero ntibikwiriye kugibwaho impaka kuko hari abo twumva bagenda bajyaho impaka ntabwo urwego rw'ubugenzacyaha ni urwego ruhari kugira ngo amategeko yubahirizwe mu nyungu ya rubanda mu rwego rwo kugira ngo rubanda batekane barindwe ibyaha ngira ngo wenda izo debate zigenda zibaho hariho abazivuga nyine muri bwa bwisanzure bwo gutangaza ibyo batekereza ariko mu gutangaza ibyo utekereza nibura jya ugaragaza ubuhanga ushingire ku itegeko kuko burya
iyo witwa influencer uburi influencer so ugomba ku influencer positively biranasebye cyane buri iyo ugiye ukajya gusobanura itegeko utanaryumva abantu bakubonaga nk'umuhanga aho ngo bituma bagucishamo ijisho ntabwo ari ngombwa rero ni byiza ko nukora debate ku mategeko ushobora gushaka reference ushobora no kubaza umunyamategeko akakugira inama mbere yo gutegura cya kiganiro aho kugira ngo uje kuvuga ibintu tumva kandi witwa influencer sibyo murakoze cyane murakoze nitwa yasimbishimira mu Rwanda cyangwa star ubi hano twumvise kene bari aba bari tsanye n'izaha nta gusubiza imoda igiciro cyangwa amafaranga bagucishije imodoka biri ubu umuntu rero yiguze aziko ibyo byangombwa ari byanyabyo ko nta guhanga ibintu turage bisanzwe bifite bwo kureba n'ibyangombwa ari byo cyangwa atari byo ubu ntibazabigendamo bari baraguze imodoka reka wenda mbanze ngusubiza buriya umutekano w'ibintu by'umuntu ni inshingano z'umuturage bwa mbere niba waragize ubushishozi bukeya ukagura ikintu n'umuntu utari nyiracyo ingaruka byo ziraza ariko hari inzira z'amategeko ziba zarateganyijwe bazaregera indishyi kugira ngo amafaranga yabo asubizwe ibyo nabyo amategeko yaba yarabiteganyije yego azabanza afata irangamuntu ye azi ko ari original ajya kompara n'indi kuko hari itandukaniro rwose urabireba ukabibona ndetse no gushidikanya kuki utabaza wirebera ku indangamuntu rega bazana aho uwo muntu atuye umenye ubaze n'abamuzi ntabwo birangirira ushobora no kuba ufite irangamuntu ariko ari umuntu nawe udafite adresse izwi ibyo nabyo ni ikindi kintu ugomba kuvuga ngo kugira amakenga ntibirangira kureba ku irangamuntu gusa menya aho atuye umenye aho wamubariza umenye n'abo wamubaza personne de reference sibyo ntitukajya dufata abaturage ngo twumve ko ari abantu bari fragile batazi ibintu bari ni inshingano zabo gucunga ibintu byabo kuko ingaruka nibo zigeraho bwa mbere so ni byiza rero ko nabo bahugurirwa ko bagomba kujya bafata iya mbere basuzuma kuko amafaranga n'ayawe igihe ugiye kuyatanga ugomba kumenya uyahaye sibyo ukamenya uwo muguzi First of all, you said that most people whose car was stolen, they didn't know that their car was stolen. So I'd like to know how were they intercepted? Second question is how do they usually do to the cars? Do you make paying court? And the third one, what was their plan? The plan was criminal. What was the destination to the cars except paying? Urashaka nkubwire twebwe urwego rw'ubugenzacyaha akazi kacu ka buri munsi no gutahura ibyaha nkubwire ngo how tugenda tuzidetecting oya izo ni investigative skills ni zacu we can't disclose to media ariko cyo nakubwira ni akazi kacu ka buri munsi ko gutahura ibyaha so nibyo twiga nicyo tubyuka tugiye gukora buri munsi turabyiga so bari bazi ko zakodeshejwe sibyo bazi ko zakodeshejwe so ntabwo rero nakubwira ngo how it has been detected ngo twadetectinze gute ko zibwe icyangombwa ni uko bo ubwabo ariko hari igihe ushingira ku kirego kimwe shene yose ukayifata murakoze cyane tutaragira ngo mprofite uyu mwanya ugere n'ikindi kibazo mbabaza kijyanye n'ibimaze iminsi bihangayikishije abantu ku mbuga nkoranyambaga tumaze iminsi tubona ikintu kimeze nk'amarushanwa yo kwamamaza cyangwa se gusakaza amashusho y'urukozasoni ku mbuga nkoranyambaga sinzi niba ari mubibona ese no mubibona mubivugaho iki cyo kintu urakoze nubwo wenda icyo kibazo kitari kijyanye na gahunda z'iki gihe ariko ndakigusubiza mu nyungu z'abanyarwanda ndagusubiza mu buryo bubiri nka RIB turabibona cyane
ni imyitwarire igayitse nta bunyangamugayo burimo ndetse ibyo bikorwa bimwe bigize ibyaha ibyo abantu barimo nkuko wabyise ngo ni amarushanwa koko urabona biteye isoni biragayitse biragayitse hari bu rero turabibona hari kiri gukorwa ubundi buryo numva nagusubizamo bwa kabiri imyitwarire y'umuntu kuri social media igaragaza imico ye igaragaza uburere bwe igaragaza ndetse uburere umuntu afite imyitwarire ye ni ikigero cyiza cyo kureba umuntu ikigero cy'imitekereze ye afite burya rero ngira ngo izahita ikugaragaza nyine uwuriwe so turabibona biragayitse harimo ibiri gukorwamo ibyaha kandi hari kiri gukorwa kuko bigomba gucika byanze bikunze nakoze sasa murakoze cyane nitwa Seneza Olivier aba ntuye mu gahanga muri Kicukiro wamenye gute ko imodoka yawe yibwe modoka yanjye yatwawe n'abantu biyita ko bagiye gukodesha biza kurangira ari ukwibwa wari usanzwe ukodesha imodoka yego n'ubwa mbere wari wibwe n'ubwa mbere wakuyemo irihe somo nyuma yo kubona ko imodoka yawe iribwe utabiteganyaga kandi wabifataga nk'akazi wakuyemo irihe somo ubundi icyo nagira yenda nk'inama cyangwa se igitekerezo nuko umuntu uvuze ngo ngiye gutangira gukodesha imodoka hari ibyo agomba kwitwararikamo kumenya ninda yihaye kumenya ese imodoka yanjye yujuje ibisabwa kugira ngo ibe yakodeshwa mbe namenya ahantu iherereye ari hose hari uburyo ugomba kuba uri ready yo kuba wavuga ngo imodoka yanjye ndayitanze ubusanzwe iyo mugiye guha umuntu ikinyabiziga cyanyu mumusaba ikihe cyangombwa cyangwa n'iki mushingiraho mugira icyizere cyo kumuha ikinyabiziga mu busanzwe ikintu kikwemeza yuko umuntu ari umuntu usanzwe w'umunyarwanda ni indangamuntu rero iyo umubajije indangamuntu ukamubaza utuye hehe kumva arahazi yenda akakubwira tuvuge agace runaka akenshi ntabwo ukeka yuko yenda haba harimo ibindi bikurikiranywe ahubwo icyiza ni uko icyiza kwiyongeraho ni uko rimwe na rimwe ashobora kukubwira ngo nta ndangamuntu mfite ngo mfite ifoto yayo muri telefone aho niho umuntu agomba kugirira amakenga byagaragaye ko banakoreshaga izirimo n'izimpimbano umwe muzajya mubigenza gute kugira ngo umenye ko izo babahaye za nyazo ni ubushishozi cya mbere ni ubushishozi ukareba ugafata indangamuntu ukayireba indangamuntu zose zirazwi ibyo aribyo byose urareba ukabanza ukareba nimba ari indangamuntu nyandangamuntu cyangwa ari agakarita bakoze mu mujyi bakakweditinga byerekeranye no kuvuga ngo mfite indangamuntu muri telefone ntabwo ari inama nziza yo kuba umuntu yayikonsidera bitwaye igihe kingana iki kugira ngo usubirane imodoka yawe byatwaye hafi ibyumweru bibiri n'igice kugira ngo imodoka yanjye yongere ingereho hari igihe cyageze mbura icyizere kuko aho natanze ikirego ntabwo ari naho baje ku natanze ikirego i Remera mu gihe bagikurikirana ribu ya Kacyiru kuri headquarter nibo baje kumpamagara bambwira ngo imodoka yawe nguzi ngo yaribwe naguzi yarakodeshejwe kumbe yaribwe mu gihe njye nari nkifite icyizere ati yenda ubu ngubu barayigongesheje bayirenze umuhanda ntawamenya